Umuhanzi ukomoka mu gihugu cy'u Burundi yitwa Farious, cyangwa umwite Big Fizzo, cyangwa benshi mwaramukunze ku ndirimbo ze zagiye zihitinga n'amagingo aya ngaya. Uyu mugabo bivuga yuko ari umugabo utagira ipfana kandi ari umugabo ukunda kuvugisha ukuri kwinshi cyane. Ubwo yaganiraga na radiyo imwe ya hariya mu gihugu cy'u Burundi, agenda abazwa ku iterambere ry'umuziki wo mu Burundi, ntabwo yaripfanye cyangwa se ntabwo yaciye ku ruhande. Yavuze ati nta kintu na kimwe umuziki w'u Burundi wigeze uteraho imbere. Big Fizzo yavuze ati kuva mu myaka ya kera uko naririmbaga niko nkiririmba, ati ibyuma twakoreshaga nibyo tugikoresha, ati ndetse na stage twakoraga nizo zigihari, ati ikindi n'aho ibitaramo byaberaga niho bikibera, ati usanga rwose nta terambere na rikeya riri mu muziki. Bamubaje ati se byibura ni iyihe ndirimbo y'umuhanzi cyangwa n'izindi ndirimbo z'abahanzi b'Abarundi ukunda kumva? Big Fizzo yavuze yuko ntazo akunda kumva, ati kuko mbona nta ndirimbo dufite. Ibi ngibi bikaba byagiye bibabaza Abarundi batandukanye, bavuga bati ni gute umulegend cyangwa se umulegend nk'uyu nguyu wacu ajya kuri radiyo akavuga yuko nta muziki uri mu gihugu cy'u Burundi? Ahangaha Big Fizzo usigaye uba ku mugabane w'Uburayi yabivuze ubwo yari mu gitaramo yahuriyemo na Jose Chameleone, igitaramo cyitwa Iwacu Festival Music, ndetse aho bizajya biba buri mwaka, dore yuko ari ibitaramo bihuza abahanzi bo muri Afurika y'Iburasirazuba by'umwihariko. Rero bakomeje kugenda bamuvugaho cyangwa se bavuga bati ni gute umuhanzi ashobora kwicara cyangwa se umulegend twemera akavuga yuko nta muziki uba mu gihugu cye? Abenshi bakavuga bati Big Fizzo avugisha ukuri, abandi bati wenda yego nta terambere rikomeye cyane rirenze ryabaye, ariko nanone Big Fizzo ibyo yavuze ati nibyo, ndetse ntacyo yigeze abeshyaho. Abenshi bagiye bavuga ni Abarundi, ndetse bagenda bavuga bati nta kuntu umulegend nka Big Fizzo yagenda akora cyangwa se avuga bino bintu, ati ntabwo ibyo ngibyo ari byo. Abandi bakavuga bati none se mu by'ukuri dufite abahanzi benshi cyane batandukanye, dufite abahanzi baririmba hip hop, dufite abahanzi baririmba R&B, dufite n'abahanzi bakizamuka, ariko ibyo ngibyo byose Big Fizzo yabyirengagije, ndetse avuga yuko nta muziki dufite. Ati rero ibi ngibi bikwiye gutera cyangwa se kumutera isoni, ati ndetse n'ubutaha ntazongere gutangaza amagambo nk'aya ngaya, ati kuko nta muntu n'umwe yagize ashimisha. Iyi ngiyi ni YouTube channel yacu kandi yanyu yitwa Taratibu Word, ni gace twita Taratibu Update, aho tugezaho amakuru agiye acicikana muri showbiz, by'umwihariko no muri sport. Genda udukurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu zitwa Taratibu TV, Instagram, TikTok na Facebook zitwa Taratibu TV. Njye nitwa Eni Yusufu, duhuriye muri comment.